Mumbabare, njyewe noneho njyewe natangiye no kwisindira, mu mbabarire. Iki ariko kuba ariho umeze neza. Kandi peri uba uri kudushuka. Ndabashuka. Naho ukuntu uri twambitse kurasa ubusa. neza, ariko ukuntu wagize neza, ariko urabona ko buri imyenda yo kwambara, ariko ubutashye ari nzokugurira impuzu. Ubu ndagera mu rugo gutya umubiri uri kugaragara. Njyewe ndagenda inyuma, reba ukuntu uri bwinjirire. Pere, pere. Ubu We. Niho wambaye neza, ariko Umva, ndagenda inyuma. uteze Ndaza kuba ndaza uri kureba ukuntu uri sexy. bwinjire Ariko umeze. Ahubwo ndaza kugushakira nk'akandi gapira gatoya niko nyine. Barambwiye ukuntu turi bwinjire mu nzu, mu rugo, mama. Oya. Uzi ko mama dukanira. Ikise. Gusa Biracyabaho. Ngarabiyobewe. Ndabizi, ariko Kandi nana mba mbona nawe ntazi. Iki burya ubu nubwo musa neza, ntabwo ko muri ibyo umubyeyi uri mu bicucu. Hano hanze hari abagabo bafite amafaranga, murwo mwambaye biriya bigutoriyemo mwavanye iwanyu, biriya ni biki? Ariko sha, Uteze wowe. kuzi mwambara utwenda tugufiya. Kereka uduherekeje wenda ukagenda nk'imbere ukareba, Akareba ukaza mama. kumva ukuntu biriya. Oya, muramubwira yuko aribyo bigezweho. Muracyari batoya, mureba kuri mwe mwabaye abakecuru, mwabaye utwana duto. Uzi ko bari muteze ubusa, tugakorera amafaranga mwabyanama. Nase tugakora amafaranga hehe? Hano hanze hari abagabo bo gukura amafaranga muri muzozi, ndabereke n'ubu ko mama yabaye mama. Hano tuba tugiye. Oya nyine, ariko turabanza tugende, tujye mu Duce rugo. Turebe ukuntu binameze. None se nana yagenda yambaye nsibye Nta yongewe? kibazo, nanjye Ariko na mama natije tubanza imodoka. tumusabure uruhushya. Natije imodoka, uwo muntu w'imodoka araza kuba yahashitse. Tuze tugenda, ndabereka ahantu dukura amafaranga. Muba mubona nsa neza, njya neza, nifite imodoka, mfite buri kintu cyose. Mwumva nabikora he? Mwebwe mwaje kuhasama i Kigali, mama numuzamukura kuki? Muzakomeza muri muhira iwanyu, muhira iwanyu, muhira iwanyu. Dushuka nose ubu ibyo bintu numva bimeze gute? Nase abagabo baguhereza amafaranga gutyo nta kibazo? Nzozi ndakwereka wa mwana we. Nose bigenda gute ko utatubwira? Bigenda gute? Mwebwe muzi ndabike mufise fraîcheur, musa neza. Ikindi uzi kugira gute, wicara neza, uri umusirimu, amafaranga araza kwizana. Gutya nyine ukagenda ukicara neza, Ukagenda usa neza, amafaranga amafaranga atagwa. bakakundira se? Haba hari abagabo bafise amafaranga Wow. hano hanze. Ahubwo aho hantu nanjye Cheers, ndajyayo. yego. Mu mbabare igenda ajyayo. None se baba bayafite mu modoka? Bakazana ngo kubera ko Ni kuri mama wambaye wambaye neza, neza. uri gusa neza, bagatega amafaranga. Gusa twakennye kuva ryari ahubwo? Mwebwe muraza kubibona, abaguhereza amafaranga. Hano hanze hari abagabo bafise amafaranga. Ukira kuba ufungutse mu mutwe, w'umusirimu, musa nk'uko. Ariko bya bindi by'abakecuru byari wambaye by'ibiguture byabaye ibyo mwatoraguye, oya, hariya. Se umva, njye rwose nifite amatsiko, se bigenda gute? Wewe uraza kubibona. Nyine si ubwo ntabwo wagenda Se wowe ukatubwira nk'umuntu nakubwira. nk'umuntu utubwiye ngo twinjire Nta kibazo. aha. Kwiyorosha gende, ndetse ukabona abagabo bagukunze, bakubaze uranywa iki, usaba inzoga yose ushaka. Uri voilà, ukugororoke nkuko musafara ibiro byo kushaka, urumva? Bakakubwira isoni rero nutabyiga uri hano, nuraze kubyiga washitseyo. Iyo nda yawe narakubwiye Inda gukora iri siporo kujya hanze. ukabyanga, yewe uraje gukoreho. Oya, nta kindi, nayo tuzayirondera uburyo tuzamurondera ceinture ajya yambara inda igende. Ni ukuvuga ngo turaza kugerayo wicare neza, nta nda, urumva, ugororoke, bakubaza icyo kunywa, babaka inzoga ariyo yose ushaka, unajye Baduha baduha kurya inkoko, wewe haba kurya ifi. Sha, nkumbuye inkoko. Eh, uraza kurya icyo ushaka, wewe wakurya ifi iryo ari wewe, urakunywa amarura yazo. Gusa ubwo urumva nayabwirwa n'ikibyeri se kari hano naho nzi ko usanga? Hamwe muzogumara mu nzu kwa mama wanyu, muzimarira iki? Sha, ariko rero mva nkubwiye pe, ni nyine ibyo tubwira byose turabyumva. Ntabwo naguze imodoka ryari jyaho, ubona hari akazi ngira jyaho. Nyine ndabyumva, ariko dufite mama. Ujye umenya ko papa yadusize tukiri batoya, mama akaturwanaho. Namwe Ntabwo rero nicyo gihe ngo twadufashe. mumugwane, ko muteze kumugwana ko namwe nicyo gihe mugende gukora, sibyo? Mugende murebe mama wanyu ukuntu mumufenta, hama muze tugende. Ikibazo nyine ni ukuntu tugiye kurwana kuri mama kandi tugiye no guca mu buryo bwo kumufenda. Nizere ko nta ngaruka zizabibonekamo. Yewe, umva nkubwire nanone pe, ikindi kintu turi buze kumvikana, niba nta bagabo bari buze gutuma tujya kurara iwabo, kubera ko mama ko twabigenze kose ntabwo twarara mu Ntabwo mihanda. twarara mu gasozi. Muza muragenda mubarebe, hama dutahe hakiri kare. Jewe nzi ndabagira. Gusa turabuka ngo tugemeje kubasanga he? Burya nta kibazo, hacyari kare, ni amasaha 2, ntabwo tuyarenza. Aho ngaho ho Ahubwo ntari. mutunganye byo. Nyine umva nkubwire, reka tugende tujye kwambara, uri kumva? Muraguma mwambaye uko? Nyine no si nana yagenda yambaye musore gutya. bye. Nana hari agakanzu afite keza. Reka twebwe tubanze tunagende. Dore nyine wawe. Kandi none ikintu kitanga si uko mama yadutanze gutaha. Oya we, nimugende mwihute, mugende mumurebe, nimurangiza mugende mwambaye bya bikanzu mwaje mwambaye, nibirangiza mugende mumusaba agahusha, mubwire ko mugiye kumujya kundamutsa, hama bareke munsi. Sawa. Aho ngaho ni sawa. Ngenda mbangiye. Sawa, umva turavugana mugarutse. Ugumye aho ngaho turagusanga cyangwa Sawa. uze kuduhamagara. Ndabahamagara n'ubundi. Bana sha ntibazi ndabakoremwo akazi nyene. Ari Alice Nana ubwo se nkurikije Nana. Aba bana ibyabo n'ibiti. Alice ariko mwuka byaramo nanjye narabyaye ariko mana nzi ko hari icyo uzakora, nzi ko hari icyo uzahindura. Nana Nana umukobwa wanjye kompoze. Ubusaba abana bagiye hehe koko? Kanumve niya Nana kwidacamo. Biracamo agahita yikupa da. Umuntu utinyuka gukupa nyina bari kumwe nande? Gatinze kazaza n'amenyo ya ruguru, kabitera yose nzayimenya byanze bikunze. Banza Igirayo. Ubundi wabaye iki ubundi wowe? Mwankunda mukaza kunyuka ibyo biyobyabwenge byanyu. Izo nzoga wahereye kuva ryari? Akosema wowe nk'ubwo ngubwo akana gutya beraduhaye. Ibaze ko nta n'icupa ryashizemo. Ese wewe ni ikibido bakwinitsemo ko numva n'imyenda yawe? Akosema ubu ndanuka ko kutabeshe. Umva bana ba. Nuko ibyaye ikibazo kiri gata. Ubundi muranuka. Twanguwa ubwo tugiye gusohoka. Ntabwo twaboze ishiryo. Musohokera he? Turagukunda ariko Peri yakubwiye ngo araje. Telefone yawe iri? Ese iri? Arayisigaranye. Tugiye kugenda. Iyi telefone ntayo ngo. Mama ndagukunda rwose. Aho kugira ngo nzakwange ngewe nzapfe nuri nacu nawe. Ma uyu munsi wonyine yatwambitse mama. Sibyo twambaye buri se. Ese yambaye neza se? Ese nawe ngiye gushaka utwenda twishyiramo. Ese niwe wabararuye bigeze aha? Ntaga turaruye mama. Yambaye se neza. Mubanze munyumve. Harya ngora. Mama ngwitagaragaje umusa ntibona umusengerezi. Ubu ubu muri make mugaragaje kugira ngo babasengere. Uri kutugora wowe nicyo kibazo. Turagukunda nge ma ahubwo wowe duhagarushya basi bwa nyuma. Urirukana wasa gute mu makira akaguturushya. Se ko warakaye kandi nta kintu yabaye. None se ndaguha uruhushya urwa mbere n'igihe waruguhaye. Arise ndakwiyamye. Akusima wowe nshaka. Kuse yabaye iki? Ibintu bigoryi gusa. Papa yapfuye izi saha tubimenye. Ufite umushiha ko papa yapfuye. Byagenze gute? Basi Ubu si ubabwiye ukuri ni ukuvuga ko aba afite umushiha. Ibyo mvuga murabona atari ukuri. Reka twigendere basi. Twigendere. Mugiye he? Mugiye he? Mwese mama. Kama mugira amani nicyo dupfa ngiye. Kandi Peri yarakubivuga ngo siduce hano nawe ukavuga ibintu byo kugaruka hano. Guse nkaho kuko. Mwese mama bivuze ngo ufashe urufunguzo. Ndakubwiye ngo dore imfunguzo ngizi ntawe ugomba kuzinyaga. Maze ndebe aho mujya. Maze mpamagare nira mbwebwe. Ruzi ko imbwa yo nabamuhaye igaradi. Imbwebwe. Ma uradukingiranye. Serious? Pera arahamagaye mama akamwitabe. Pera agiye kudutwara ariko mama wajya ureka inama. Niko wambwebwe we. Ni wowe undaruriye abana kugeza aho bamera gutya ukabambika ubusa. Niba Pera twivugane mama. Ubwiye ko turi mu nzira tugiye gufata niko kudufata hano. Pera afite imodoka afite imodoka umva nkubwire nushaka uba ufite n'indege. Ntacyo gihe wankorera ngo nishime undarurira abana bigeze aho ubambika ubusa. Kuki usigaye ugira amahane? Mama biba biri sexy wowe urashaje wowe wabakwitaho nyine ni wowe twambare ibintu nibyo Pere abatubuza nyine ni wowe uwo bishinja wundi ninde se? Ndakubwiye ngo nongere mbisubire muri imbwebwe. Nta nubwo uri imbwa ahubwo uri imbwebwe. Kandi mama wowe uri umujepe uri umukecuru w'umujepe. Sawa noneho ngewe tega turyame se kankonke sibyo urimo ni muryame nyine. Ubundi se ko ubundi se ko musinzira muhagaze ni mugende muryame bikiri inzira. Mama ntabwo twasinzira tudasohotse. Uratwanze ntabwo tubana dupfe tugende dupfe. Igirayo ndakubwiye ngo uwakwinitse uwabinitse abajandura ajye kubanika hariya. Rwose nimujye kuryama. Arise iri shyano haguruka ujye kuryama. Nana, Nana, mama. Turamuhera. Ibaze ko noneho ngewe umva nagize isoni icyakora amahirwe nagize nuko nabyize nkasanga ntawe uhari. Ese undi twavuye muri salo gute? Ntabwo mbizi. Ahubwo si niki twari twambaye kugira ngo tugeze kuri ku rwego rwo gusinda kuri kugira n'icyo kintu kimwe turi kwibuka. Yewe ndibuka tuza tugasanga yishuye hano muri salo nta kindi kintu nibuka niba twahuruteye amagambo angana gute isi umuwe umva buri w'imbwa natangira ubwoba n'undi kwibaza ukuntu twongeye gutera mama agahinda turi mu muhinguke mu maso cyangwa ukuntu turi burebane igihe araba agarutse. Noneho wabonye imyenda yari nambaye ngewe siko nambaye ubusa nanjye ubwanjye inda yose iri hanze. Ako noneho uriya mukobwa aradushuka bikabije. Ibaze ko mu bantu babiri habura n'umuntu n'umwe ufite n'akenge namba. Yewe mwana we ni ukuri nshimye Imana. Isakoshi ntushaka kuyijyana. Mama se wiriwe cyangwa yishyiraho nta kibazo. Niriwe neza ariko nongeye kwirirwa neza mbabonye muri mu nzu. Ni ukuri ma utubabarire ibintu twakoze nijoro ni ukuri tugusabye imbabazi. Natwe se twe. Ako bana kuko nongere imbabazi. Mwanyoye iki gituma muta ubwenge bigeze hariya? Mama ngiye mbere na mbere kubanza gusaba imbabazi. Ntabwo ibi bintu bizongera mu buzima bwanjye bwose. Imbere y'Imana n'imbere yawe sinzongera gusoma ibintu byerekeye ibiyobyabwenge, byaba inzoga, kuko nicyo cyonyine nari nsomyeho bwa mbere. Wari wapfuye warangije, uyu ndagenda ndakuryamisha, ntuzi uko wageze mu buriri. Uyu nawe aho yasigaye muri saro, ngarutse nsanga aragona, akaguru yagatanditse. Ariko bana rwose nimwisubireho. Natwe dutewe ipfunwe n'ukuntu twaraye tukwitwara, ni ukuri tubabarira. Basi tubwire ko watubabariye, ndakwinginze, niryo jambo ryonyine nkeneye. Kugira ngo natwe twumve mu mutima yacu turuhutse. Bana ba se, naherahe, navuga iki? Mbese mvuga iki, ndeka iki? Kereka umunsi nzabababarira nabonye ari uko mutongeye turagukunda. Mama, tubabarire. Nanjye ndabakunda, ndabakunda, ariko namwe nimujye mushyira mu gaciro. Mama, ntabwo bizongera. Usibye kumpa agaciro, namwe ubwanyu mukiye aho mugenda, aho mwanywereye, abo mwari kumwe. Ese buriya abana wagira ngo abo mwari kumwe dore baba nka ba bandi bita urwagwa ngo ni urushungandushyi. Namwe buriya ntabwo ari umukunzi, buriya ni umwanzi. Umuntu ufata abana bangana namwe bakagombye kwiyubaha no guha agaciro iwabo, yarangiza akabaduda ibi bica bikagera hariya aho mutamenya icyo muri gukora. Ubu koko mwavuyeyo muri bazima, ubu mwavuyeyo mukiri amasugi. Mama, ndagusezeranya ko nta kintu kigeze kimwe. Umva mama, reka nkubwire, reka tukubwire. Urabizi ko nta kintu na kimwe naguhisha kibaho. Yatuhamagaye atujyana iwe, twari turi iwe, arangije aduhereza inzoga. Nta n'umwe wari uzi inzoga muri twebwe. Tukamubwira se ubu nidusinda mama ntabwo tumutera ibibazo. Arangije aratubwira ngo yango munywe gakeya. Ma twaje hano tugiye guhindura imyenda ngo niturangiza dusohoke. Nta muntu n'umwe twigeze duhura. Ari oya, ni ukuri mama. Nkurikije uko mwari mumeze, n'uwaba yagize icyo bakora ntabwo namwe ubwanyu mwabimenya. Mwari mwarangiye, mwari mwarangiye. Mama oya, ntacyo. Twari tuje gusa ngo dusohoke. Twari tuje hano ngo tute tugenda mama. Abantu twigeze tunyura. Ubu wowe uri muzima? Ndi muzima, ni ukuri mama, siko n'ahandi hantu twanyuze. Yego ntabwo naca iteka, bibaho, ariko ni mwisame. Ntabwo murasandara, ni mwisame, mugaruke mu nzira nzima, mube abana b'urugo, mwe kuba ba mayibobo. Rwose ejo muzaba muri mama runaka. Ese uwo mwana muzabera ababyeyi abo bana? Ubwo mwebwe ntabwo mubyumva, aho azakurira yakumva sitori zanyu. Niyo nama rero mbagiriye, gusa nkanababwira ko niba munsezeranyije ko mutazongera, Imana ibampera umugisha. Murakoze.